Andre, kimwe n'abandi bagenzi bawe tugeze muri South Africa n'urugendo rutarurerure cyane, ariko intego ni imwe no gutangira neza aya majonjo y'igikombe cy'Afrika cy'ibihugu cya 2023. Ndatekereza kimwe na Salomo tumaze kuganira nawe n'abandi, intego nuko no gutangira neza iyi mikino. Twinjize muri iyi minsi ne yo kwitegura uyu mukino ndetse n'igihe cy'umukino muri rusange. Ikintu cya mbere nkuko Salomo yabivuzeho, uyu mukino ni wo duhanze amaso kuko niwe uduha urufunguzo rwo kujya muri AFCON. So abakinnyi bose bameze neza, buri wese ari tayari yiteguye ko umunsi ugera, kandi twizeye neza ko tuzashyiramo imbaraga kugira ngo duheshe igihugu cyacu ishema. Umuntu yavuga ko amateka y'umupira w'u Rwanda generasiyo yakurikiye 2004 imeze nk'ifite ideni ku Banyarwanda. Ibyo bintu murabizi, murabyiyumvamo ku buryo mu mitima mwumva mugomba kubikorera kugira ngo twongere tubone kalifikasiyo ya kane. Tubyiyumvamo kandi koko ubona buri mukinnyi wese afite inyota yo kugira ngo abigereho, kandi buri nka ekipe turabiganiraho kuko ni ideni dufitiye Abanyarwanda, bahora bitwishyuza kandi natwe dushaka kubikora nk'abakinnyi. Nta utifuza kujya gukina AFCON, kandi buri wese ashyize umutima ku kazi. Twizeye neza ko uyu mukino ari uzaduha ishusho yo kugira ngo turebe uko twizitwara muri iyi group. Iyo umukinnyi nka Ange agize amahirwe akajya gukina hanze, notama igihugu nka Portugal turakizi gikunze gutunga abakinnyi benshi baturuka muri Mozambique, n'ibihugu bisa nkaho bijya guhuza imico. Hari amakuru ufite kuri Mozambique se ku mikinire yabo? Ni kipi kinika, ni kipi iteye ubwoba, mubiziho gute? Icyo navuga ni uko ari ekipi kinika kuko nka match twakinnye Kigali ubushize mwarayibonye, ni match yari ikomeye, ariko wabonye ko yatworoheye mu gice cya mbere, nubwo mu gice cya kabiri batwatatse, ariko navuga ko ni ekipi kinika. Twabashije kubona amanota 3, ariko murabizi twa twaratakaje ama match ya mbere, nta kintu yari atumariye, ariko buri wese ubu ngubu ashyize umutima kuri iyo match. Tubonye amanota 3 byaba ari ishema kuri groupe ya mbere. Hanyuma reka wenda tukugaruka gato ya nkanje ku giti cyawe, umwaka wawe wa mbere muri Portugal ntabwo wenda watangiye neza, ntibyagiye bivugwa ko wenda Ange agiye no kugaruka mu Rwanda biza kurangira ufatishije, kugeza uno munsi watowe no muri ekipe y'umwaka. Twavuga ko niki kintu cyakugoye, niki cyagufashije kugeza uje muri ekipe y'umwaka muri Portugal? Icyo na mbere navuga ni uko nk'uko bamwe babivugaga ngo ngiye kugaruka mu Rwanda, ntabwo ariko byari bimeze, ahubwo hari ikibazo cyabayemo cyo gutegereza aho nari nagiye bwa mbere, ariko sinabasha gutegereza kuko nari mfite ekipe mbwira ko ngomba kugenda gasinya. Niyo mpamvu nayerekeje muri Portugal, kandi andi mahirwe nari mfite nuko nagombaga kujya nkina, kandi niyo ntego nashakaga. Kandi ndashima Imana ko mu mwaka wa mbere nakoze cyane, nkaba naje mu ekipe, nicyo kintu cya mbere navuga nashima. Hariya ugeze bwa mbere urasha gukora kugeza kuri icyo kigero, ni ibintu umuntu yumva ko bitangaje ku mukinnyi w'umujene w'umunyarwanda utangiye kariyeri professionnelle. Niki cyagufashije, wabigenje ute, we ku giti cyawe cyangwa harimo n'ubundi buryo? Mu by'ukuri koko ntabwo biba byoroshye, bisaba gukora cyane ahantu uri wenyine, ariko ikintu cya mbere navuga ni uguhozaho kuko hariya nta muntu uba ufite wavuga wareberaho, ni umu agent wawe wo kuganiriza. Kandi ikindi gihari hariya ni abakinnyi bose baba mukina nawe usanga baraturutse muri za nk'uko bavugaga muri Angola, muri Brazil. Iyo ufite rero umuntu uzi ko nutakaza umwanya nawe ufata kugira ngo wongere ugarukemo bizakugora, iyo ubonye umwanya bisaba kuwukoresha. Rero navuga ko umwanya bampaye nakoraga igishoboka cyose kugira ngo ntawutakaze, rero nibyo byatumye bimfasha kugira ngo mbe nahozaho kugeza shampiyona irangiye. Navuga ko wenda ari ururimi, ariko nabwo ntabwo rwangoye cyane kuko abatoza bavuga Icyongereza n'abakinnyi benshi barimo bavuga Icyongereza. Navuga ko ari cyo kintu cyabanje kungora, ariko nta kibazo cyateye. Anje, dukurikije ibyo tubwiye, waba urugero rwiza no ku bandi wasize mu Rwanda ugenda, ububona bishoboka ko koko barumuna bawe bari inyuma cyangwa n'abandi muri mu kigero kimwe nabo bashobora kugenda bagakora nk'ibyo nabo basha gukora? Cyane rwose birashoboka kuko abakinnyi b'u Rwanda turashoboye. Ikintu cya mbere ni ugukora cyane, ukagira discipline, ukumvira abatoza ibyo bagusaba, nta kindi kuko iyo wishyizemo icyizere ikintu cyose kirashoboka.